Ngiye kubashimira mwese mukurikirana gahunda za Divana TV umunsi ku munsi. Ni nyuma y'uko twumvishe ubusabe bwa benshi badusaba ko twazabategurira ibintu 10 umusore agomba kwitondera iyo agiye gushaka umugore bazabana mu buzima bw'iteka. Bityo rero tukaba tubasaba amatwi yanyu ngo muyadutize kugira ngo mubyumve neza mutazagwa mu mutego. Ibintu 10 umusore agomba kwitondera iyo agiye gushaka umugore mwiza ndetse bazabana mu buzima bw'iteka bakarambana. Icya mbere, uzitondere umukobwa ukubwira ko agiye mu birori bya hato na hato kuko akenshi bigaragaza ingeso z'uburara. Icya kabiri, uzatinye umukobwa wanga kwitaba telefoni muri kumwe kuko akenshi bigaragaza umuntu ukuryarya. Icya gatatu, uzatinye umukobwa ugusura mukajya mu cyumba mugakora ibyo mukora agasiga adashashe kuko akenshi bigaragaza umukobwa utita ku bintu. Icya kane, uzitondere umukobwa wese udahangayikishwa no kuba ari ahantu mu masaha ya nijoro kuko akenshi bigaragaza ko ari imico y'ubwomanzi yaba afite cyangwa yibitseho. Icya gatanu, uzatinye umukobwa uhorana stress kandi atagira akazi kuko akenshi bigaragara ko abitse byinshi kandi atifuza kukubwira. Icya gatandatu, umuhungu agomba kwitondera iyo agiye gushaka umugore bazabana ni uko agomba kwitondera ko kandi umukobwa wihakana iwabo uhora amubwira akanamwumvisha ukuntu iwabo ari mu mujyi kuko ibyo akenshi bigaragaza umukobwa w'umwirasi, umwiyemezi n'ibindi bitandukanye. Icya karindwi, uzitondere kandi umukobwa uhorana amafaranga menshi kandi uzi neza ko nta kazi agira kuko ibyo akenshi bigaragaza ko ari ibyo kwibazwaho. Icya munani, uzitondere umukobwa uhora akubwira ngo musohoke, ibyo byose ari ukwishimisha gusa, ntacyo akubwira kijyanye no gutegura ejo hazaza ku mubano wanyu kuko ibyo akenshi bigaragaza umuntu mutari kumwe mu rukundo ndetse no mu nzira y'iterambere. Icya cyenda, uzatinye umukobwa uzagurira airtime cyangwa se amayinite akarinda ashira nta na message akohereje kuko ibyo bigaragara nk'aho uri gushakira amazi mu butayu. Icya cumi, uzatinye kandi umukobwa uhamagara umusaba ngo muhure muganire agakomeza guhoza kuri waiting nk'ibyo twakwita guhora akubwira ngo itonde